Yesu we! I want Indaya, problems indaya. always. Mbana n'ibiraya hano. I don't want peace. I want problems always. Tugatangirira hariya, kuko aho hose abadafite perimi hari ukuntu bikundira imihanda y'itaka, ariko baravuze ngo imihanda y'itaka nta polisi. Niho bakwetera n'ubundi. Yazana moto, agace nagiyemo, amamoto yaruzuye, amamoto nka gutya, umwanya nko guhumbya nahise mbona ari ivumbi riri Bakikubona. kumumagara, bakimbona. Ah, birumvikana, abamotari mwese ko bari bari saa kintu nta kintu baba bifitiye. Cyase buraguye. Ahubwo nyine ubwo arisura bariya baranagonga bakiruka, nta ujya ahagarara se afite tikesi. Hari wari ungonze sha, nari ntahagaze gutya mubwiye ntihagarara, anyuma y'ipine, noneho mbago nabangiye ingata. Barasaze, ujye wirebera, ujye uhagarikira kure Nijoro wawe. Biba byanyweyemo n'akabuye. Baba. Ariko rero navuze ni buriya ninzajya mpagarika umupolisi, umuntu nijoro akabiza, nzajya ndishyira. Uzajya Nzajya ndishyira. Ubundi uramurasa nawe. Ese ko yanakwica nawe ubwo? Mwese intwaro bayiguhereye iki? Dutegereze turebe tugangikira ko byagendaga mu buzima busanzwe. Nabirenze kabisa. Asante Nawe kabisa. ndabona ariko akazi Kameze neza, itoto ririmo riragwa, ukwezi kuruzura nayashyizemo aha. Umenya mu muhanda havamo ikintu, njyewe nanjye bampanzemo vuba na Eh, ni vuba, urabona nawe uracyahombanye ntabwo akabiri karegerana. Karaza. Kwezi kumwe gusa uzaba uriya amata akaba n'uburwayi bwanjye anyeganyega. Eh, ibyo ni sawa rero. Tegereza. Turashize none. Yesu we! Indaya mbaya, mbana n'ibiraya hano. Yesu we! Indaya mbaya, mbana n'ibiraya hano. Want problems always. Turashize none. Yesu we! Indaya mbaya, mbana n'ibiraya hano. Amakuru y'iminsi se? Neza. Urakeye hafi aho. Ntabwo ari cyane, ahubwo se wowe amakuru ni meza? Ca amakuru ni meza. Ntabwo tuba turi mu kazi, hari tunyuzeho niho dukorera. Ndababona. Uri mwiza shawe, ndakubonye uramurikira no mu mutima wanjye, urambwira ati umwijima uragiye, ndavuga nti reka nze musuhuze. Aka kabagireka kuko kubeshya navugisha mufite ukuri. Mu rugo ntabwo nakenera urumuri. Eh, Ni wowe rumuri rwamurikira mu rugo pe. Ubwo uragira ngo nawe isoni rero. Mwiza, iminwa, amatama y'urugo. Basi urakoze. Mwese mugiye? Nawe nari ngiye hano imbere gato. Ukuntu uvuga, yaba we shari mwiza cyane, ewa aho nabereye mu muhanda nta mukobwa ndabona usa nkawe, ni ukuri Akanani kw'Imana. n'akagika. Ntabwo mbeshya. Arahamagara bari mu modoka, ari abatwaye kuri moto, nta mukobwa ndabona mwiza nkawe. Ubundi se ndabizi impamvu uri kumbwira gutya. Iyi ni iyihe? Mbese abankunze? Ni ukuri numvise nagukunze cyane mu imbere y'umutima ndani bikamanuka mu hasi. Ntabwo nabyizeye. Ntabwo None se ndabara mbwira iki kintu wakunze kuri njye? Reka nkubwize. Niba atari ibanga. Guturuka ku nzara uzamuka ukagera ku musatsi wo hejuru wose uri pure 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 pure, is very good kabisa, very good, wallahi wakipa, ni ukuri. Urakoze cyane. Urabona ukuntu witendera, ukuntu witendera, Mana yanjye, watuma umuntu acumura. Mbese ubwo mugenzi wawe ko umusize ntabwo aragira ikibazo? Nawe ni umuntu ndamubwiye nyereka nsuhuze uriya musisita. Numvaga mfite amatsiko yo kugusuhuza. Sha nanjye pe, ndishimye cyane. Sha nanjye byiza cyane. Mwebwe. Ese wampakanye? Mwemerewe. Nimero cyangwa uvugisha tukazabona. Okay, nta kibazo. Cyabisingwa ariko tu. Nanjye ni Sha nzagukoringa. Yego. Nandike hongera. Ndika kesi. Kesi, akazina keza. Thank you. Bajya kukwita barabanje barabaririza hose, kezi ntabwo ari abantu benshi bagiye, ni ukuri. Sure. Sinkubeshya pe. Sha mba ndumva nanjye nishimye pe. Teye nk'abaminsi itakwirimo. Ariko nawe ntukajya ukabya. Umuntu uzagutsindira. Ashaka ajya kwicaza mu rugo, ajya guhinga. Ajya avuga ati amen. Nanagushatse mva mubwire ni ukwicara hariya ukajya utegereza ibigo gusa. Ndabaza abagabo. Oya, njye ntago nakwirinda. Mpita muhinduka. Ndakureba nkabona umutima wanjye haba neza. Ushaka uzampa akanya duhure tuganire. Ok, nta kibazo, ngaho reka ngende, ubwo tuzasubira. Tuzasubira kuri telefone ujye ukangura. Urugendo rwiza. Bye. Bye. Kazi keza. Yego, murakoze. Jesus Christ of Nazareth. Turashize none byapasi. Yesu we, indaya mbaya, mbana n'ibiraya hano. Jesus Christ of Nazareth. None se sister, nshaka gusa mbanje kugushimira kuba mbasishuye mukemera no guhagarara. Nifuza ko tugira ikiganiro bibaye byashoboka. Ngenda umumotari nyine murabibona, nari mpagaze ahangaha ndimo managura moto yanjye, ndavuga ni Mana yanjye, sinzi ukuntu ndebye gutya nyibutse hariya mpita nkubona. Nkubonye numva umutima wanjye hajemo ibyishimo, naza hano biturutse numva naguhobeye. Intego umbwire ni iki kintu ushaka? Shagiye ikintu mushakaho rero, sha ntagukunze. Nagukunze gusa nyine wamfasha ukambwira uti wenda afite undi, cyangwa se kugira ngo dukundane bisaba iki, sibyo? Nagukunze rwose, ndumva ndashaka kumpa ibyishimo. Ubona umuntu bwa mbere noneho ako kanya ngo uramukunze, nibyo bishoboka? Ni ukuvuga ngo nari ndimo ngenda njye sinzi ahantu biturutse, biraje numva biramfashe, birimo birangurumana mu Bikwinjiramo wumva nyine urukundo ese urumva? Ni wowe ndavuze, ni gusubiza ikibazo nawe mfite n'abana nshaka gusifura ukanga, ariko ndagushimiye ko wemeye no guhagarara, sibyo? Urakoze, njye byonyine bihise bimpa icyizere cy'uko uri bunanyemerere. Ngarasa ku ntego umbwire. None se ko nshaka dukundana? Dukundana? Mwari mugiye hese? Dukundana se ngo bituma bibi? Ndashaka kumpa ibyishimo. Ibyishimo? Kamvura muri farumasi. Akamotari mwabaye gute? Nshaka nyine kumvura muri farumasi. Muri iyo farumasi yawe. Ubwo ngende farumasi mbese muri make. Se we ntabwo ubizi nyine ya miti mujya muduha ya hariya ijya itanga ibyishimo, ikavura umuntu umunaniro, amavunane, ahantu hose akumva ameze neza nyine, nibyo ndi gushaka. Abamotari mwese muri bamwe pe. Ariko wabisobanukiwe ibyo nshaka. Ubwo rero nkubwire nta cyanjye cy'ubuntu, kandi urabizi ko ibintu byose ari manguhe. Subize. Ndabizi aho wivunika urikumva, kuko nzi neza ko inka ntabwo ushobora kuyikama utayahiriye, sibyo? Noneho umuntu rero nawe ntabwo ashaka kuguha ibyishimo nawe utabanje kumushimisha, kandi nta bindi bishimisha umuntu ni amafaranga yance nanjye nyagutemo. Noneho ubundi gahunda ni ntugasaze. Hari ikibazo? Ariko ufite confidence kweli. Mfite kuva wanyemera guhagarara byonyine nese mvuga ni Mana yanjye, umutima wanjye urashubijwe. Amafaranga rero umuri kuri iri zuba. Ushaka ko duhita tunagenda aka kanya? Amafaranga nyice se cyangwa urayanje? Minda yabukuru ugati. Amafaranga umuri kuri iri zuba. Amafaranga. Reba. Warubonye urufito? Ngaya. Erega nayawe se ko yafitiye inzara? Nayawe yabike uyajyane nta kibazo, sibyo? Nayawe. Turashize none. Data. Sa merci. Sibyo, ngana tujye kuri moto tugende, sibyo? Kamera cyane mota. Yes afande, muraho wanjye uraho. Muraho muraho. None se akazi kameze gute? Akazi biragenda, dore mugenzi wanyu yaramagaritse nabibanira nabaye. Sibyo ko nta nicyo nikekaga. Ndakuzi ibyangombwa urabyujuje. Ndabyujuje. None se ahubwo ibintu hese kugira ngo byo biranone. Aha, irebere nawe hera amaso. Ese ni we nanone. Muraziranye? Yaranyuze mu kanya turi mu kazi. Yaje kundeba. Yaje kureba. Muraziranye? Cyane rwose. Muraziranye. Umumotari yabyikina ndabizi. Noneho rero ngaho mugende uratashye ubwo ugiye mu rugo. Yego ngiye mu rugo. Shaka mugera amahoro. Mutware neza. Yego afande. Twamenye uyu mukobwa. Nta kibazo. Mutware neza. Ufite imineke ntabura abuzukuru. Aranyihakanye nyine kubera reba izo nyenyeri ufite ku rutugu ariko. Nare nakundi. Mutware nawe kandi. Sawa sawa. Bya kimotari sinjya nizera Karinga bamuvugaho amateka atari meza. God Wana have mercy turambika upon hasi us. agahita inyuma yashanga agiye kubanza Uriya n'uriya ni hamujya. aho yawe utabivuga. Uriya Uriya mukobwa arashaka kuzamugira umugore. Noneho urukundo Twaganiriye, urukundo ruraza rurakora, umutima wahise umurikirwamo. Kurikira rero debwa mujyanye hariya kuri kanga. Tureba aho agarukira karakara. Mwese moto uhagaze mu muhanda. Nyine ni ukuvuga ngo urabona ariya mafaranga nabahaye, ayandi nari. None ushatse Urabona hariya hepfo. Hari Kujya tukiyara none se ko ari ukujyana yawe, se ko ari ukujyana yawe, ubundi ari amasegonda 2 bigutwaye iki? What? Mu ishyamba cyane njyewe uko nsikurana njyewe mu ishyamba. Ishyamba ry'amafaranga, ko gica amafaranga mukajya kubigira mwese, habe mu nzu, habe mu ishyamba, ubundi byose ko byitwa Uko nta mafaranga. Eh, none se aho tugende rero kose mwigira make. Bitewe n'uko wabishinzwe. Nanjye nyine ugiye kubyishyura ibyo. Motari, ni iminota 2. Ahubwo nushaka ucane buje cyangwa bibe amasegonda, iminota 2 yose, amasegonda rusake urayizi. Turashize none data. Uri indaya pe. Ubundi ujyanye mu ishyamba kubera iki? Bino tugenda erega ajya ukorera amafaranga. Niba Wayishyura. atari amafaranga yawe mayi, dore ndakubwiza ukuri. Aho akubise haroroha. N'ishyamba. Aho akubise haroroha. Ngwino, ngwino, mboga zizana, ngwino tugende. Turashize none data. Yesu we, indaya mbaya, mbana n'ibiraya hano. Turashize none data. Noneho ugafata. Indaya mbaya, mbana n'ibiraya hano. Sinabivuze. Ese ya moto wa munywanyi wawe? Iwabo uriya mukobwa ni hano. Ese niba mu ishyamba ko Cyaheze ibyo bibaho. Reka mubwire rero, nuko abantu bapfa ngo babishe nabi. Ubu uyu muntu nimurasa bakamfunga, nzaba nkosheje. Reka tugende gake turebe. Sha, reka nkubwire, njyewe uba ari wowe njyana kumfunga kuko ndamurasa, siga murashe. Ntabwo kuburasa ari ngombwa, ahubwo reka tubanze turebe ese ku cyaparitse aha n'uwo mukobwa nimba ari bari kumwe. Ese bagiye koga hasi? Bagiye kunywa jus. Turabikurikirana, reka tugende turebe, reka tugende. Baravuga ngo ushaka urupfasoni impyisi. Reka turebe muri iri shyamba, turebe ko wenda ari Ushaka urupfasoni impyisi, ndamurasa ariko. Oya, Njyewe no. Fata, njye ndahita murasa ariko mana. Uriya si wera. Noneho reka nkuriya baba baba, nyura hano, nyura hano. Katira hariya, katira hariya baba, katira hirya, nanjye ngiye kunyura hano, ndamwica ariko. Yesu we, indaya mbaya, mbana n'ibiraya hano. Yesu we, indaya mbaya, mbana n'ibiraya. Turashize none data. Ukuyeho. Indaya mbaya, mbana n'ibiraya. Afande, mwatubabarire mwana we. Kwica. Naregenje binkozeho.